ukeneye uburinzi bw'Imana, ukeneye gukizwa n'Imana, ukeneye ibintu byinshi bitandukanye kandi bikomoka ku mwami Imana. Nicyo bisaba nuko wakwegera Yesu Kristo, kubera yuko ariho tubonera ubu buzima, kubera yuko niwe utuma twinjira mu isezerano Imana yasezeranije Aburahamu. Nuko abiringira kwizera bahanwa umugisha n'Aburahamu wizera. Aburahamu yizeye Imana bihwana no gukiranuka. Aburahamu yizeye Imana bihwana no kubona umugisha. Iyo twizeye Kristo umwana w'Imana, hari ibintu bihinduka mu buzima bwacu. Abakunzi ba Glory House TV turabashuhuje kandi tubifurije ikaze muri iki kiganiro tugiye gukora, kandi turabifuriza amahoro y'Imana, turabifuriza umugisha, turabifuriza ibyiza, turabifuriza no kunogerwa n'ibiganiro tubagezaho mu izina rya Yesu. Rero reka dutangire. Dufite umutwe w'amagambo uvuga ngo muri wowe nimo amahanga yose azahabwa umugisha. Muri wowe nimo amahanga yose azaherwamo umugisha. Reka tujye mu gitabo cy'Itangiriro ibice 12, Itangiriro umurongo wa 2 n'uwa 3. Nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe uzabe umugisha, kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha, kandi uzakuvuma nzamuvuma, kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Iki cyanditswe Imana yari irimo ivugana na Aburahamu. Imana yari imaze kumukura kwa Setera, noneho ubu irimo iravugana nawe imuha amasezerano yuko izamugirira. Iravuga ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye. Mu buzima bwacu cyangwa se no mu buzima busanzwe butari ubw'ijambo ry'Imana, abantu bose bifuza gukomera, abantu bose bifuza kubaho ubuzima bwiza, abantu bose bifuza kuba bafite uyu mugisha w'Imana, bifuza kuba izina ryabo ryogeye, izina rizwi mu gihugu. Abantu benshi barabyifuza, kandi nta nubwo ari n'icyaha, kubera yuko ni bimwe mu byo Imana yemerera ubwoko bwayo cyangwa abantu bayo. Kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Iyo turimo kuvuga aya magambo ajyanye n'umugisha, twibuka uburyo mu gitabo cyo kubara, Imana yabwiraga abatambyi Mose n'abatambyi ba Aroni, ibabwira uburyo bazajya batanga umugisha ku bwoko bwa Isiraheli, ku bana b'Imana. Rero muri icyo cyanditswe, reka dusome kubara ibice 6 ariho dutangirira kugira ngo twumve n'umugisha icyo uvuze. Ibice 6 kubara, duhere ku murongo wa 22. Uwiteka abwira Mose ati, bwira Aroni n'abana be uku aba ariko mujya muhesha Abisiraheli umugisha muti. Urumva Imana iravugana na Mose imubwira uburyo bwo guhesha ubwoko bw'Imana cyangwa ubwoko bwa Isiraheli umugisha, kandi abibwira Aroni n'urubyaro rwe, kubera ko aribo barabatambyi bagomba guhesha Abisiraheli umugisha. Aravuga ngo Uwiteka aguha umugisha akurinde. Uwiteka aguha umugisha akurinde. Iyo tuvuga uyu mugisha, tuba tuvugamo ibintu byinshi bitandukanye bigaragara mu mugisha. Niyo abantu bavuga ngo uriya muntu n'umunyamugisha, ntabwo bigaragara mu butunzi gusa, ahubwo bigaragara, ubutunzi ni kamwe muri utwo mu duce tugize uwo mugisha. Ariko ikintu gikomeye harimo kumenywa n'Imana, harimo kugendana n'Imana, harimo kumvirwa n'Imana, hariho ubuntu ku Mana, hariho favor ku Mana, hari uburyo umuntu asigara afite igikundiro ku Mana. Ariko muri aha ngaha baravuga ngo Uwiteka aguha umugisha akurinde, harimo n'uburinzi, harimo protection, harimo uburinzi bw'Imana.
Iyo rero tuvuga umugisha w'Imana tuvuga ibintu byinshi. Rimwe na rimwe usanga n'abantu hari igihe umuntu mubwira uti Imana iguha umugisha akumva ni ibintu biri aho ngo bidafite n'ubwenge bidafite n'umurongo. Ariko ukwiye kuba wakira iyo umukozi w'Imana cyangwa n'undi muntu wari wese akuye mu kanwa ke akavuga akira umugisha, ngusabiye umugisha. Nuko umugisha harimo uburinzi bw'Imana, harimo protection y'Imana, harimo ubuntu bw'Imana, harimo favor, harimo igikundo cy'Imana, harimo ibintu bikomeye kandi byinshi birenze n'ubutunzi. Nubwo ubutunzi aricyo kigaragarira amaso y'abantu cyane, aho babona yuko umuntu afite ibintu bakavuga uriya n'umunyamugisha, ariko umuntu ashobora kuba afite ubutunzi atari umunyamugisha. Atari umunyamugisha, kuko umugisha wa mbere ni ukumenywa n'Imana, ni ugukundwa n'Imana, ni ukumvirwa n'Imana, ni ukuba. Reka dukomeze ku murongo wa 25. Havuga Uwiteka akumurikirishirize mu maso he akugirire neza. Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza. Nuko mu mugisha ibyo navugaga umugisha unakomeye ni ubu buryo Imana yakumurikirishiriza mu maso hayo. Ibi iyo Imana ikumurikirishirize mu maso hayo ni biraza guhura n'ibyo tumaze iminsi tuvuga umucyo. Your light has come. Nuko umucyo wawe iyo uje n'Uwiteka ubukumurikirishije mu maso he, kuko mu maso he ni umucyo, ni ukurabagirana. Icyo gihe rero umuntu iyo amurikirishirijwe n'Uwiteka mu maso he habaho kugirirwa neza, habaho kugirirwa neza, habaho kugirirwa imbabazi, habaho kugirirwa ubuntu. 26. Uwiteka kurebe neza aguhe amahoro. Uwiteka kurebe neza aguhe amahoro. Uwiteka kwishimire. Uwiteka yumve uri umuntu wo kwishimirwa. Imana yabagireba abantu nka Dawidi ikavuga uyu afite umutima nk'uwo nifuza, afite umutima nk'uwo nshaka. Bako Imana irakwishimiye. Mwene data, no mu buryo mudukurikiye turavuga ngo mu buzima bwawe reka habemo kwishimirwa n'Imana, reka habemo kugirirwa neza n'Imana. Imana iyo igiriye neza umuntu, abantu benshi barabimenya, abantu barabibona, kubera yuko kugirirwa neza n'Imana icyo gihe ibintu byose birasobanuka, ibintu biragaragara no kumugaragara. Ngo kandi aguhe amahoro. Aya mahoro Yesu Kristo nawe ubwo yaravuze ati mbasigiye amahoro, mbahaye amahoro yanjye, ntabwo mbaha nk'uko isi itanga. Nuko amahoro yo muri iyi si nagashingiye kuba nabonye mfite amafaranga, ntabwo ashingiye kuba naguze imodoka nziza, ntabwo ashingiye kuba nabyaye, ntabwo ashingiye ku kintu cyari cyose, ahubwo ashingiye kuba ari amahoro y'Imana avuye ku mutima w'Imana akaza mu mutima wanjye. Icyo gihe umuntu aba afite amahoro, yumva adafite ibintu bimuhagaze imbere, ibintu bimugoye, ibintu bimuruhije, kubera yuko hari amahoro y'Imana. Rero mu byo tubifuriza Uwiteka abarebe neza, abahe amahoro. Uko aba ariko bashyirisha izina ryanjye ku Bisiraheli, nanjye nzabaha umugisha. Urumva rero icyo turimo kuvuga ni ubu buryo bwo guhabwa umugisha n'Imana. Ariko nkuko twavuze dutangira yuko umutwe w'amagambo uvuga yuko muri wowe nimo amahanga yose azaherwa umugisha. Nuvuga ko nawe nanjye uyu munsi turimo kuvuga dukwiye kuba turi abantu abandi babonamo umugisha. Umuntu yahura nawe akabona kugirirwa neza n'Imana, yahura nawe akabona mu maso h'Uwiteka hamumurikiye, kubera yuko ukuye umwijima mu buzima bwe, kubera yuko ukuye umubabaro n'akarengane n'ibintu bitandukanye biba biri mu buzima bw'abantu. Hari igihe umuntu yahura n'umukozi w'Imana, hari igihe umuntu yahura n'umuntu w'Imana, kugirirwa neza n'Imana bigatangira gukora ku buzima bwe. Yesu nashimwe cyane. Hari igihe tuba twumva, ariko tuba dufite umwanya mutoya, twumva twanatanga n'ubuhamya. Ndibuka igihe kimwe njya gukizwa, nari mfite ibibazo byinshi bingoye, ndushye ndemerewe, ariko ubyumve ngo ndushye ndemerewe. Nza guhura n'umukozi w'Imana, umushumba wacu wadushumbaga watashye witabye Imana, Leti Jane Kanyange. Turahura kubera yuko yari umuntu w'umuhanuzi kandi yuzuye ubwiza bw'Imana no gukora kw'Imana no kugira neza kw'Imana. Duhuye numva ubwenge bwanjye bwongeye gusubira ku murongo. Tuganiriye gusa ansengeye, numva ubwenge bwongeye gusubira ku murongo, numva nongeye kwikunda, numva nongeye kwitekerezaho. Ariko muri ibyo bihe
naho nari mfite ibintu bingoye kandi binduje bituma numva maze kwirambirwa, numva ntacyo bimariye kubaho, numva mbega ubuzima numva nabureka, ubuzima numva ngezaho kuburekura. Ariko icyo gihe mpura n'umuntu w'Imana avugana n'ubuzima bwanjye, avugana n'imibereho yanjye, kugeza uyu munsi ibintu byagiye bihinduka ku munsi uko bwije uko bukeye mbireba, kubera yuko hari icyo bivuze kuba abantu Mose abwira Aroni n'abana bati uti uku aba ariko mujya muhesha Abisiraheli umugisha muti. Hari uburyo abantu b'Imana batanga umugisha, ntago abantu b'Imana ari abo kuvumba abantu, ahubwo nabo guhesha ubwoko bw'Imana umugisha, nabo gutuma abantu bagira icyerekezo, nabo gutuma abantu bashobora kubona umurongo. Ibyo byose bikubiye mu mugisha w'Imana. Rero reka dukomeze dusome itangiriro, aho twari tugiye gutangirira n'ubundi igitabo cy'itangiriro ibice byaho 12, aho dukomora aya magambo niyo twari twayasomye, ariho dukomereza. Kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Ku murongo wa 2, nzaguhindura ubwoko bukomeye, nzaguha umugisha, nzogeza izina ryawe uzabe umugisha. Ibyo navugaga ngitangira, abantu twese hafi y'abantu bose bifuza kubona bakomeye, bifuza kubona izina ryabo ryogeye, bifuza kubona umugisha wabo babaye abantu bafite umugisha. Ndetse hano Imana ikabwira Aburahamu ikamuga uzabe umugisha. Nuko umuntu hari ahantu agera akaba atakiri umuntu uvuga ngo Imana iguha umugisha, cyangwa oya, kubera yuko umuntu yahindutse umugisha nawe ubwe, mwahura umugisha w'Imana ukakubaho, mwavugana umugisha w'Imana ukakuzaho. Turimo turashaka ko nibura twese tugira iyi myumvire y'uburyo bw'umugisha w'Imana, no kuwifuza, no kuwuharanira, no kuwuhirimbanira. Kubera yuko kuwuhirimbanira mvuga ntago ari imirimo turi bukore, si ibikorwa turi bukore, ahubwo ni ukumenya yuko bibaho, ni ukumenya yuko umugisha uhari, n'ubumenyi. Nibyo tuba tuvuga yuko ni ukumenya yuko hariho umugisha w'Imana ushobora kuzana amahoro, ukazana kumenyekana, ukazana gukomera, ukazana ibintu bitandukanye. Ndetse Aburahamu Imana ikamuga kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Urumva ahangara namubwira nzaha umugisha abakwifuriza umugisha. Nuko ni benshi, abantu benshi bazahabwa umugisha nawe, kubera yuko nzabaha umugisha kubera ko bakwifuriza umugisha. Ushobora kwibaza ni gute umuntu ari umunyamugisha kandi noneho wamwifuriza umugisha ugahabwa umugisha nawe. Haleluya. Ubu ni uburyo bwa connection, ni uburyo bwo guhuza, ni uburyo bwo kwemeranya n'iki ijambo ry'Imana rivuga. Niba ijambo ry'Imana rivuga ngo nzaguhindura umugisha, nzaguha umugisha, kandi uzagusabira umugisha nawe azahabwa umugisha. Nuko mba nemeranyije n'iki Imana ivuga yuko umuntu ni umunyamugisha, iyo wongeye ukamusabira umugisha nawe uhabwa umugisha. Ariko munsi bavuze ngo umuntu uzakuvuma. Nuko abantu ntago abantu bavuma ari benshi, n'umuntu aba ari umuntu umwe, aba ari umuntu umwe kuko abafite n'ibibazo. Umuntu ushobora kuvuma ntago abarwa mu mubare wa benshi. Ariko ahangaha cyo turavuga n'umubare wa benshi, turavuga abantu benshi bashobora kubona ubuzima biturutse ku muntu umwe, bashobora kubona kurengerwa biturutse ku muntu umwe. Ibyo byose Aburahamu yakomezaga abyumva Imana ibimubwira. Nuko twese Imana hari igihe kubwira ibintu ukabishidikanya, kubera yuko ntabwo wumva yuko bishoboka yuko bizaba. Ariko ibi byose iyo tubivuga, igihe kimwe tubona Aburahamu ibi byose bisohoye ku buzima bwe, bisohoye ku rubyaro. Aburahamu aragenda nk'uko Uwiteka yamutegetse. Loti ajyana nawe ubwo yavaga i Harani. Aburahamu yari amaze imyaka 75 avutse. Nuko Imana yari ivuganye na Aburahamu imubwira kuva mu gihugu cyo kwa Setera, iramubwira wowe uva ahangaha uve mu gihugu cy'iwanyu mujyane mu gihugu cy'amasezerano, aho nzaguhera umugisha, aho nzaguhindura ubwoko, aho nzatuma ukomera, aho nzatuma wumvikana. Ibyo byose Imana yarabivuganaga na Aburahamu, ngo arizera afata inzira kugira ngo agende, Imana ikomeze gukora mu buzima bwe. Iyo dusomye igice cya 18 aya magambo twongera kuyasangamo n'ubundi, niyo ndimo gushaka kumvikanisha cyane. Aya magambo avuga ibijyanye n'umugisha.
ibice 18 umurongo wa 18 haravuga, umurongo wa 18 uravuga kuko Aburahamu atazabura guhinduka ubwoko bukomeye bw'ubunyamaboko, kandi amahanga yose yo mu isi azahirwa umugisha muri we. Kuko Aburahamu atazabura guhinduka ukomeye, atazabura kuba ubwoko bukomeye. Kuko icyo Imana yavuze, buriya isezerano ry'Imana, iyo Imana ivuganye nawe, ushobora kuvugana n'Imana mu bihe wumva bikomeye bikuremereye, udatekereza yuko bizasohora, ariko uko byagenda kose, kuko ijambo ry'Imana ntabwo rishobora guhera. Ijambo ry'Imana cyane cyane biba biri mu buryo bw'ubuhanuzi nk'uku, nuvuga ko uko byagenda kose igihe kimwe wisanga iryo jambo risohoye mu buzima bwawe. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Iyo dukomeje kureba amagambo nk'aya ngaya Aburahamu Imana imubwira, kandi uzahinduka ubwoko bukomeye bw'ubunyamaboko, kandi amahanga yose yo mu isi azahirwa umugisha muri we. Amahanga yose azahirwa umugisha muri Aburahamu. Mwene data, ntabwo ari Aburahamu gusa, ahubwo nawe nanjye hari ukuntu abantu bahabwa umugisha muri twebwe, hari ukuntu abantu bahabwa umugisha muri wowe, hari ukuntu abantu bahabwa umugisha muri jyewe n'undi wese utwumva udukurikiye. Nuko ni isezerano ry'Imana. Isezerano ry'Imana rero turibona mu buryo bugaragara mu gihe cy'isezerano rishya, kubera ko mu isezerano rishya aribwo natwe duhabwa uburenganzira bwo kwinjira mu masezerano, kubera ko amasezerano n'ibyasezeranijwe ngo ntabwo twari dufite uburenganzira kuri byo, ntabwo twari dufite ubuntu kuri byo, ariko Yesu Kristo igihe yaje mu buzima bwacu yadukonekitinze muri uwo mugisha, yadukonekitinze mu masezerano y'Imana. Niyo mpamvu tugiye gusoma icyanditswe kiri mu Bagalatiya ibice bitandatu, ibice bitatu, Abagalatiya ibice bitatu, Abagalatiya ibice bitatu, reka dusome ku murongo wa 6. Nuko Aburahamu yizeye Imana bikamuhanyirizwa no gukiranuka. Uyu Aburahamu twavugaga hariya mu itangiriro, Imana ibyo yavuganye nawe byose yabishyize mu bikorwa, arahaguruka aragenda. Ibyo kubera ko yizeye Imana bihwana no gukiranuka. Imana itimo baraho gukiranuka. Niyongera kubarwaho ibigirwamana byo kwa Setera, niyongera kubarwaho kuba bacuza ibyo bigirwamana n'ibindi bintu bitandukanye, ahubwo abarwaho gukiranuka kubera yuko yumviye Imana. Ubu nibwo buryo twabonye agakiza, nibwo buryo twinjijwe mu uyu mugisha. Nuko igihe kimwe twakiriye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu, turamwizera, turamwakira. Bibiliya iravuga muri Yohana ikavuga yuko abamwizeye bose Yesu Kristo yabahaye ububasha bwo kwitwa abana b'Imana. Bibiliya ikavuga ngo, aho igakomeza ivuga, abo ngabo ntabwo babyawe n'amaraso n'umubiri n'ubushake bw'umubiri bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana ubwayo. Rero kwizera icyo Imana ivuganye nawe bifite icyo bivuze mu buzima bwawe. Aburahamu yarizeye bihwana no gukiranuka. Aburahamu yarizeye bihwana no kwitwa inshuti y'Imana. Iyo muri Kristo, iyo twakiriye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwacu, uko tumwakiriye duhabwa gukiranuka. Ibyo tubivuga rimwe abantu benshi bagira bakavuga, ibyo ntago bishoboka, ibyo ntago byakora. Ariko mwene data, reka nkubwire, ijambo ry'Imana ni rizima, ibintu by'Imana birakora. Bibiliya avuga ngo niba abantu benshi barabaye abanyabyaha kubw'umwe ari we Adamu. Adamu yakoze icyaha, hanyuma abantu bose ngo bokozwa icyaha, bakorerwa transferi y'icyaha. Icyaha kiba transfere mu buzima bwabo kubera Adamu. Ubitekereza ute noneho mu gihe cy'ubuntu turimo bwa Kristo? Iyo Kristo aje mu buzima bwacu akora transferi yo gukiranuka mu buzima bwacu. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Wakira aya magambo uko yumva, usome nawe ibyanditswe, wumve ushaka kubyumva neza, wumve ushaka kubimenya, ubumenyi nawe ubugire, kubera yuko nibwo buzima, nicyo gishobora gutuma utsinda. Gukiranuka, bushize twarabivuze, abantu benshi babazi ko gukiranuka birakomeye, kuko impamvu bigukomereye nuko birebera mu mategeko, nuko birebera gushaka kuzuza amategeko, kandi ntabwo uzayuzuza. Amategeko ntabwo yoroshye, amategeko araremereye,
niko n'uwo mugani abantu bakunda kuwukoresha bavuga amategeko aremereye nk'amabuye. Amategeko araremereye mwene data, ariko hari icyo bita kwizera bikaguhesha icyo utagombaga, bikaguhesha icyo utari ukwiriye. Iyo twizeye Kristo rero duhabwa uko gukiranuka. Niyo mpamvu hano bavuga yuko nuko Aburahamu yizeye Imana bikamuhanyirizwa no gukiranuka, mumenye yuko ari nako abiringira kwizera ari bo bana ba Aburahamu. Uyu munsi turimo kuvuga uyu mugisha wa Aburahamu wo mu buryo bwa Aburahamu, ariko icyo dushaka ni ukugira ngo wumve yuko nawe uyu mugisha urakureba, nawe uyu mugisha urawufite. Uyu mugisha nawe urawufite kubera Kristo umwana w'Imana, kubera yuko uyu yizeye Imana bihwana no gukiranuka, bihwana no kwitwa inshuti y'Imana, bihwana no guhinduka ukomeye. Niko biba bimeze muri Kristo. Iyo wakiriye Kristo ukinjira mu buzima bwe nawe akinjira mu bwawe, ibintu bigenda bihinduka. Kandi ibyanditswe byamenye bitaraba yuko Imana izatsindishiriza abanyamahanga kuko bizeye. Bibwira Aburahamu ubutumwa bwiza bw'ibitaraba biti, muri wowe nimo amahanga yose azaherwa umugisha. Iyo iki cyanditswe nicyo natangiriyemo, ni nacyo nshaka gukomeza kuvugiramo. Iyo Imana ivugana na Aburahamu ikamuga, muri wowe amahanga yose azahabwa umugisha, muri wowe nimwe amahanga azahabwa umugisha. No kuvuga iki? Nuko ko Aburahamu imyaka yapfuye kera tutazi, tudafite na reference nimwe usibye mu ijambo ry'Imana, ni gute wabihuza ukavuga uyu mugisha uzangeraho? Ariko ugera ku bantu kubera yuko ijambo ry'Imana ubwaryo ryo rifite imbaraga, rifite ububasha, rifite ubushobozi. Ryo riravuga yuko muri we arimo amahanga yose azaherwa umugisha. Ntabwo ari urubyaro rwa Aburahamu. Hari aho tubisoma twumva yuko ni urubyaro rwa Aburahamu rwaragwaga Kanani, birumvikana, ariko hano biravuga yuko abantu bose mu isi yose bazahabwa umugisha kubera yuko Aburahamu yahawe umugisha n'Imana. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Amahanga yose azahabwa umugisha muri Aburahamu. Nuko uru rubyaro Bibiliya ivuga ni urubyaro ari rwo Yesu Kristo umwana w'Imana wakomotse muri iki gisekuruza, aza ari wo kugira ngo isi yose ihabwe umugisha nawe, ibone umugisha muri we. Rero nawe ukeneye umugisha w'Imana, ukeneye uburinzi bw'Imana mwene data, ukeneye gukizwa n'Imana, ukeneye kurebeshwa mu maso h'Imana heza, ukeneye uburinzi bw'Imana, ukeneye gukizwa n'Imana, ukeneye ibintu byinshi bitandukanye kandi bikomoka ku mwami Imana. Nicyo bisaba nuko wakwegera Yesu Kristo, kubera yuko ariho tubonera ubu buzima, kubera yuko niwe utuma twinjira mu isezerano Imana yasezeranije Aburahamu. Nuko abiringira kwizera bahanwa umugisha n'Aburahamu wizeraga. Aburahamu yizeye Imana bihwana no gukiranuka. Aburahamu yizeye Imana bihwana no kubona umugisha. Iyo twizeye Kristo umwana w'Imana, hari ibintu bihinduka mu buzima bwacu, bihwana no gukiranuka, bihwana no kubona ubuzima, bihwana no kubona ibintu bihinduka. Kandi reka mbabwire, hari ibintu n'ibirimo tubivuga abantu bamwe bagatekereza yuko ni ukubaho muri Kristo nta kintu umuntu akora atazi n'icyo nta murimo agira. Ntabwo ari byo tuvuga. Nuko muri Kristo niyo umuntu yinjiyemo ubwenge burafunguka, agashobora kumenya n'icyo gukora. Aho yirwaga azerera adafite icyo yamara, adafite icyo yibwira gukora, icyo gihe ubwenge buraza, kubera ko biravuga ngo Kristo niwe bwenge bw'Imana. Ubwenge bw'Imana buza mu buzima bwawe, ugatangira kumenya n'iki nakora. Haleluya, Yesu nashimwe cyane. Reka dusimbuke dusome ku murongo wa 13. 13 turavuga ngo Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko, ahindutse ikivume ku bwacu, kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti, kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere no ku banyamahanga bawuheshejwe na Yesu Kristo kwizera kubona uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Haleluya. Aya magambo niyo twari turimo kuvuga haruguru. Nuko iyo Kristo aje mu buzima bwacu, Kristo ngo yaducunguye umuvumo w'amategeko. Impamvu bavuga umuvumo w'amategeko ni nuko uze gusoma igitabo cyo gutegeka kwa kabiri ibice bya 28, gitangira kivuga nuko ari ibi nibi uzabona umugisha.
nukora ibi n'ibi uzabona umugisha, ariko nudakora ibi n'ibi ukanyuranya nabyo uzabona umuvumo. Kubera iki? Kubera ko niko amategeko abitegeka, niko amategeko abivuga. Ariko ngo Kristo yaraje yemera kubambwa ku giti, yemera kuba ikivume, kubera ko wabaga bambwe ku giti icyo gihe yitwaga ikivume. Kristo yemera kuba ikivume kugira ngo adukureho umuvumo wose, umuvumo wose. Icyitwa umuvumo wose, umuntu wakiriye Kristo, wemeye Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwe, akurwaho umuvumo wose. Kandi uyu muvumo w'amategeko uvuga yuko turi bubone umugisha kubera ko twakoze ibi, uwo nawo ni umuvumo ubwawo Kristo yaciye. Aravuga ngo kugira ngo umugisha wa Aburahamu ugere no ku banyamahanga, ugere no ku banyamahanga, uyu mugisha ugere no ku banyamahanga. Iyo ureba n'uyu mugisha kuri Aburahamu, na Aburahamu ntabwo yari awukwiriye, ni ubuntu bw'Imana, ni imbabazi z'Imana, ni ukugira neza kw'Imana, kubera yuko yari muri uwo muryango ukora ibigirwamana, uramye ibigirwamana, ntabwo yarakwiriye kubona imbabazi z'Imana no kubona ubuntu bw'Imana. Ariko kubera yuko iyo tuvuga ubu buntu, nuko umuntu abona icyo atagombaga, nuko umuntu ahabwa icyo atarakwiriye. Aburahamu ahabwa gukiranuka, ahabwa kwitwa umuntu ukomeye, ahabwa kwitwa umwana w'Imana, ahabwa kwitwa ubwoko bukomeye, kubera yuko yemeye kwizera Imana. Kwizera muri iki gitondo uko tuvugana nawe udukurikiye, nawe wumve ukeneye uko kwizera, wumve wakwakira Kristo nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwawe, umwizere. Nubwo waramwakiriye, kandi hari igihe abantu bamwakira bagasigara badafite ubu bumenyi, bagasigara badafite uku gusoma ibyanditswe ngo umuntu amenye n'iki agomba. Uburenganzira bwanjye ni ubuhe, ni ibiki ngomba? Rero hano bakavuga yuko uwo mugisha ku banyamahanga bawuheshejwe na Yesu Kristo, bawuheshejwe na Yesu Kristo. Wakire Kristo aguhesha umugisha, aguhesha umugisha w'Imana, aguhesha umugisha uri mu burinzi bw'Imana, urimo kugirirwa neza n'Imana, urimo imbabazi z'Imana n'ibindi bitandukanye tutashobora kurondora muri uyu mwanya. Agakomeza avuga ngo kwizera kubona uko kuduhesha wa mwuka twasezeranijwe. Uku kwizera, iyo twizeye Kristo, niko kunaduhesha wa mwuka twasezeranijwe, ari we mwuka wera, ari we unavugana natwe, ari we utwibutsa. Yesu Kristo yaravuze ngo uwo mwuka w'ukuri naza, muri Yohana avuga uwo mwuka w'ukuri naza azababwira byose, azababwira byose, azabamenyesha n'ibyenda kuba, azabibutsa n'ibyo nababwiye mwibagiwe, kuko ni isezerano ry'Imana ku buzima bw'ubwoko bw'Imana. Haleluya. Ku murongo wa 16 bakomeza bavuga ngo nuko rero ibyasezeranijwe Aburahamu n'urubyaro rwe. Nyamara Imana ntirakavuga iti imbyaro, nko kuvuga benshi, ahubwo iti urubyaro rwawe, nko kuvuga umwe, ari we Kristo. Aha nari maze kuvuga haruguru, nuko nago bivuga yuko ari imbyaro, cyangwa se Imana yavugaga ibwira Aburahamu n'urubyaro rwawe, nzaguha umugisha n'urubyaro rwawe. Uru rubyaro nuvuga ko ni umuntu umwe, nago ari imbyaro nyinshi. Ahubwo kandi turabizi yuko yakomotsweho na benshi, ni imbyaro nyinshi. Ariko hano baravuga yuko ni urubyaro rumwe, urubyaro rwawe, nko kuvuga umwe, ari we Kristo. Kristo nawe yakomotse muri urwo rubyaro. Ni urubyaro rwa Aburahamu, ni urubyaro rw'amasezerano, ni urubyaro ruduhesha amasezerano, kwinjira mu masezerano, guconnectinga na Kristo, guhuza na Kristo, kwemeranya na Kristo, bituma ushobora kwinjira mu masezerano, bituma ushobora kwinjira ahantu ushobora kurindwa n'Imana. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Tugana ku musozo, reka dusome umurongo wa 22. Avuga umurongo wa 22 avuga ariko ibyanditswe bivuga yuko byose byakingiraniwe gutwarwa n'ibyaha, kugira ngo abizera bahabwe ibyasezeranije, babiheshejwe no kwizera Yesu Kristo. Baravuga ngo ariko ibyanditswe bivuga yuko byose byakingiraniwe gutwarwa n'ibyaha. Ibintu byose byakingiraniwe gutwarwa n'ibyaha. Ibyaha usanga ari byo bitwara n'abantu, ari byo bibagenga, ari byo bibayobora.
ariko impamvu nimwe gusa nuko umuntu adashobora kwemera cyangwa ngo asobanukirwe amenye yuko ngo kugira ngo abizera bahabwe ibyasezeranijwe. Ubu buryo bwo kwizera Yesu Kristo turabushimangira kandi turabuvuga dukomeje, kubera ko nibyo twumva dukwiye no kuvuga muri ibi bihe, nuko turashaka yuko nibyo Paulo yavugaga. Paulo yaravuze mu Bakorinto, reka dusoreze aho ngaho muri icyo gitabo cy'Abakorinto. Abakorinto ba mbere ibice byaho 2. Paulo aravuga ngo nicyo gituma bene data, dure ku murongo wa mbere, nicyo gituma bene data ubwo nazaga iwanyu ntaje ndi umuhanga n'intyoza yo kuvuga cyangwa mfite ubwenge buhebuje mbabwira ibihamya by'Imana. Buriya ibihamya by'Imana, uburyo abantu bavuga imirimo y'Imana n'ibikorwa by'Imana, iby'Imana yagiye ikora biratandukanye, bigiye bitandukanye mu buzima bw'abantu. Hari ubivuga akavuga yuko kugira ngo Imana imugirire neza hari uburyo yarayakora cyane, hari uburyo atasinziraga, hari uburyo yashyizemo imbaraga zidasanzwe, ariko ukumva yuko ntabwo ibyo ari ibihamya by'Imana. Ibyo ni ukuvuga yuko uravugamo n'imbaraga zawe, ntabwo uvugamo imbaraga z'Imana. Icyo gihe ntabwo ari ibihamya by'Imana. Iyo uhamya Imana nuvuga ko Imana niyo yakoze, Imana niyo ikora mu buzima bwacu, ntabwo ari wowe nayo, ahubwo ni Imana ikora mu buzima bwacu. None Paulo akavuga ngo kuko nagambiriye kutagira ikindi mbamenyesha keretse Yesu Kristo, ari we Yesu Kristo wabambwe. Vuga ko mu byo dukwiye kuba tuvuga, mu byo dukwiye kwamamaza, mu byo dukwiye kumenyesha abantu, nuko dukwiye kwamenyesha Yesu Kristo wabambwe agapfa akazuka. Kuko niyo hari ubuzima bwacu, niyo hari ubuzima bwanjye n'ubwawe, iyo umenye uyu Kristo wapfuye akazuka. Kuko hari impamvu yapfuye, ntabwo yapfuye kubera yuko yakoze ibyaha, ntabwo yapfuye kubera ko hari ikindi kintu yakoze, ahubwo yapfuye ku bwawe nanjye kugira ngo adukure mu bubata bw'umwanzi. Bushingiye muri ubwo bubata bw'umwanzi nibwo buzanamo kuremererwa twavugaga, nibwo buzanamo kuba umuntu adafite amahoro mu mutima, kuba umuntu adafite icyerekezo cy'ubuzima. Ibyo byose bizanwa n'ibyo bikorwa byose by'umwanzi. Ariko iyo umuntu yakiriye Kristo abashobora gukurwaho iyo mitwaro nuko kuremererwa, kubera yuko Yesu Kristo yavuze yemwe abarushye n'abaremere muze munsange ndabaruhura. Iyo dusanze Kristo tukamwizera, hari uburyo umuntu aruhuka, bigatuma ushobora gutekereza neza, ukamenya icyo wakora, business igashobora kuba yagenda, n'ubwenge bukaza, ukamenya nakora iki, n'iki nakora cyanteza imbere. Haleluya, Yesu ashimwe cyane. None avuga yuko niwe wenyine yumva yavuga uwo Kristo wabambwe, ngo nayanaga namwe mfite intege nke, ntinya, mpinda umushyitsi mwinshi, nibyo navugaga nkabwiriza, nibyara amagambo y'ubwenge yo kwemeza abantu, ahubwo byari bigaragaza umwuka n'imbaraga. Ibi bintu uko tubivuga n'ibihamya by'Imana n'ibimenyetso bigomba kuba biri mu buryo bwo mu mwuka, bigaragaza imbaraga n'umwuka. Ntabwo bigomba kuba bishingiye mu bwenge, bishingiye muri siyanse n'ibindi bintu bitandukanye, ahubwo bigomba kuba bishingiye mu mbaraga z'Imana no mu buryo bwo mu mwuka, kubera ko nibwo buryo Kristo yazutse. Kristo yazuwe n'imbaraga z'Imana zamuzuye mu gituro, zimuzura mu bapfuye. Hasi akavuga ku murongo wa 5 ngo kugira ngo kwizera kwanyu kudahagararira ku bwenge bw'aba. Impamvu imwe rukumbi ituma tuvuga Kristo ni yingi nta yindi, no kugira ngo abantu ukwizera kw'abantu kudahagarara ku bwenge bw'abantu. Kwizera k'umuntu kudahagarara ku bwenge bw'abantu, kwizera k'umuntu kudahagarara kuri siyanse cyangwa no kuri bindi bintu bitandukanye, ahubwo guhagarare ku kwizera Kristo umwana w'Imana, kubera yuko niwe Bibiliya avuga ngo Yesu Kristo niwe banze ryo kwizera, kandi ni ugukomeza rwose. Uwo nguwo ngo turusheho kumutumbera, kubera yuko kwizera kwe kuganza mu buzima bwacu, kukaganza mu bugingo bwacu, tukamenya yuko ibintu bishoboka. Aho wumvaga uremerewe, aho wumvaga ucitse intege, aho wumvaga usubiye inyuma na business uyireba uyu munsi kavuga ariko sinzi impamvu nkunda kuvuga business, nyango nanjye nzakora business hari. Iyo tuvuga na business nuko umuntu abagenda uko ayigiyemo agahora areba birimo birasubira inyuma, birimo ntabwo bishobora gutembera. Oya,
ufunguka amaso y'umwuka urebe ibyo Kristo akwiringiza, kubera yuko ibyo watangiye ntabwo byatangiwe nawe, ahubwo ni Kristo wabitangiye muri wowe kandi azabisohoza. Uwatangiye umurimo mwiza muri twe niwe uzawusoza. Iyeguriye Kristo, ubirebere muri Kristo, uyikumva yuko ari wowe ubikora, kubera yuko bisigara bihagaze kuri wowe, bihagaze ku bwenge bwawe, bihagaze ku bushobozi bwawe, bidahagaze mu kwizera Kristo. Niyo mpamvu Paulo avugaga ngo kugira ngo kwizera kwanyu kudahagarara ku bwenge bw'abantu, ahubwo mu mbaraga z'Imana. Kwizera kwacu guhagarare mu mbaraga z'Imana. Kwizera kwacu guhagarare mu gukora kw'Imana. Kwizera kwacu guhagarare mu buryo Imana ikora ibimenyetso n'ibitangaza mu buzima bwacu. Wakira umugisha, wakira umugisha, uyu mugisha turimo kuvuga, uyu mugisha Imana yasezeranije Aburahamu, natwe twawinjijwemo n'umwana w'Imana Yesu Kristo. Wakire umugisha wo kurindwa, wakire umugisha wo kugirirwa neza, wakire umugisha wo kugendana n'Imana, wakire umugisha wo kurebeshwa n'Imana mu maso hayo heza, wakire umugisha uri mu burinzi bw'Imana. Bibiliya iravuga ngo dufite abamarayika baturinda, batugose. Wakire ubwo burinzi bw'Imana, wakire izo mbaraga z'Imana, wakire ubwo buntu bw'Imana mu izina rya Kristo Yesu. Uwiteka abaho umugisha, abagirire neza. Turashoje naho utaha, kandi turabashishikariza gukora subscribe kugira ngo mushobore gukomeza kubona inyigisho zacu n'ibindi biganiro bitandukanye, kubera yuko biri mu nzira, biri hafi. Ibiganiro twababwiye tujya gutangira turimo turabitegura, biri hafi, turaza gutangira kubibagezaho. Nago ari ivuga butumwa gusa, ariko hari n'ibindi biganiro twababwiye birimo ibiganiro by'abana, iby'urubyiruko, iby'abashakanye, ibyo kuramya n'ibindi bitandukanye. Tuzagenda tugomeza kugenda twongeramo, ariko byose bishingiye mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo umwana w'Imana, kugira ngo abantu babaturwe kandi babeshweho na Kristo. Turabashimiye. Imana ibahe umugisha mu izina rya Kristo Yesu. Shalom.